Bakame afite imyaka 30 iyo myaka yanjye ubundi. Mu bakinnyi bose wakinanye nabo hari umukinnyi uzi wenda wahoraga ushwana n'umutoza kubera kutubahiriza igihe. Harumva. Nkuko mubimenyereye rero Fan Club Channel yacu dusanzwe n'ubundi tubana namwe mu biganiro binyuranye cyane cyane by'imikino. Kuri uyu munsi tukaba twahisemo kuza kuganira Ndayishimiye Eric Bakame umunyezamu wa ekipe y'igihugu Amavubi, umunyezamu wa ekipe ya AS Kigali Football Club. N'ubuzima bushya yatangiye uyu mugabo. Kuri uyu munsi tukaba tugiye kuganira ariko tukaba tubibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel yacu Fan Club ndetse ukajya hasi ugakanda ku ruhande kugira ngo uzajye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu binyuranye ako kanya bikiba. Kuri uyu munsi rero turi kumwe na Ndayishimiye Eric Bakame. Bakame urakomeye? Ntakibazo, ndaho meze neza, ntakibazo. Ubuzima bwo mu Rwanda, wagarutse mu Rwanda nyuma y'igihe gitoya tutari mu Rwanda, niki cyahindutse? En fait, très bien, cyahindutse. Gusa cyahindutse nabonye n'ibibuga bishya nagiye mbona biri kuzura, bigaragara ko umupira wo mu Rwanda ushobora kuba ugiye kujya hejuru noneho. Bakame, wari umaze umwaka umwe mu gihugu cya Kenya, byagenze gute? Nibyo, kuko nari maze umwaka umwe mu gihugu cya Kenya, bitewe n'uko hari ibyo tutabashije kumvikana, byari biri mu masezerano, biri mu byatumye mfata icyemezo cyo kuganira n'ubuyobozi bwa AS Kigali. Bagiye ibyo twemeranya mbashe kubona babiri umukinnyi. Mu mwaka umwe wamaze mu gihugu cya Kenya, ni iki wabonye? Ni irihe tandukaniro rihari n'iwacu? Nibyo koko, yaba igihugu ubwacyo n'icyacu ni ibintu bitandukanye ku bijyanye n'umupira w'amaguru. Usibye gukina umupira w'imbaraga no kugira umutima, ubushake, kumva ko bashoboye, nta kindi urebye gishobora kuba kiri hejuru cyangwa se kirenze hejuru y'umupira wacu. Kuko twe turashe umupira gukina mu kibuga, navuga ko tubasha gukina umupira wa tekinisiye n'umupira wo hasi. Uburyo bafata abanyamahanga ni uburyo ki Bakame? Uburyo bafata abanyamahanga navuga ko ntabwo ari uburyo bwiza cyane, kuko ni abantu bumva ko nabo ubwabo bishoboye. Kumva waje hariya rero bumva ko uri umuntu ushobora kuba urenze, ndetse rimwe na rimwe ugasanga hari n'ibyo utabasha kubona cyangwa se udahabwa, bitewe no ku haracyari na cya kintu cyo gukunda akantu, nitanze akantu, wageze gutya, ibintu nk'ibyo. Ugarutse mu Rwanda uri kumwe n'abandi bagabo, umuntu yavuga ko ari amazina manini, ba Haruna Niyonzima, abasore nka Rashid Kalisa, abasore nka ba Rusheshangoga Michel, AS Kigali irabifuza miki baka? Nibyo koko, ni amazina aremereye, ubona ko ubuyobozi bwa AS Kigali bwagejeje kubaka ikipe. Navuga ko mu byo badusabye harimo gutwara igikombe cya shampiyona, icy'amahoro, ndetse no kugera kure mu gikombe cya Afurika. Ukurikije uburyo adiveriseri yubatse, ubwo ndavuga APR, Rayon Sports, za Police ziri hafi aho, za Kiyovu Sports nuko, za Mukura ziri hafi aho, bakayi shampiyona urayibona mu iyihe sura? Nibyo koko, navuga ko shampiyona uburyo ndibona muri iyi sura uyu mwaka bitandukanye n'imyaka yose yashize. Kuko imyaka yashize twari tuzi kwandara amakipe abiri, APR Rayon Sports, AS Kigali, nayo navuga ko yari ikipe nziza, ariko nanone ntabwo icyo gihe navuga ngo yabarwaga mu makipe cyane cyane agomba gutanga akazi kuri ayo makipe yombi. Ubu rero urumva ko amakipe yose yari yubatse, yaba Mukura, yaba AS Kigali, yaba Rayon Sports, APR ndetse na Polisi, numva ko shampiyona umwaka izaba shampiyona ikomeye iri ku rwego rwo hejuru, izagaragaza isura nshyashya byanze bikunze. Mugiye kwakira KMC mu rugo, ni umukino ubanza, bakahari icyizere? Icyizere kirahari nkurikije umukino twakinnye ejo na APR na Rayon Sports. Urabona ko byanze bikunze abakurikije umukino babonye ko ikipe ya AS Kigali ari ikipe nziza, ubona ko kabisa yubatse, icyizere kirahari, natwe ubwacu nk'abakinnyi turakifitiye. Ndayishimiye Eric, umaze igihe mu mupira w'u Rwanda, ufite experience ihagije hanze y'u Rwanda, warebye uko bimeze, bakari ibihe ujya ukumbura muri APR, hari ibihe ujya wibuka muri za Traco, hari ibihe ujya wibuka muri za Rayon Sports, hari ibihe ujya ukumbura mu ma ekipe manini waciyemo? Ebe, nk'ibyo ntabwo byabura byanze bikunze, kuko ntiwabura kwibuka muri Traco twara Sekafa, ntiwabura kwibuka muri
apero twara amaseka fa ntiwabura kwiboka muri Rayon Sports ugera mu matsinda ibyo byose ni ibintu byiza kandi nakutwara ibikombe numva ko byanzuye kunze ni ibintu ubugomba kwiboka baka nko muri Rayon Sports by'umwihariko hari ikintu gikumbura ntago byabura gukumbura muri Rayon Sports kugera kure mu matsinda gutwara ibikombe bya championnat cyangwa by'amahoro ni ibintu byiza na ambiance muri Rayon Sports umva ko ni ibintu byiza ugomba gukumbura byanze bikunze muri APR Football Club imyaka wamazemo hari abantu b'ingenzi cyane ushobora kumenshoninga ukavuga uti wenda aba bantu baramfashije muri carrière ubwo nari ndi muri APR ntago byabura nari ndi kubena Baharuna nari ndi kubena Karekezi n'abamigi ndetse n'abangabo n'abantu twagiye dufatanya cyane urebye ko navuga ko nabayiranze urebye navuga ko nibo banyarwanda bari barimo bahagarariwe na Karekezi Olivier niwe muntu navuga ngo niwe watwinjije muri APR adushyira muri system ya APR aratumenyereza adufata nk'aba petit frère kugeza aho navuga ko twagezeho turufatisha mu ikipe ya APR bakara abatoza aka kanya ushobora kuvuga uti aba batoza iyo batahaba wenda byari gushoboka ko nari kureka n'umupira navuga ko ku ruhande iki cyo ni ikibazo cyiza wenda kugeza aho ngeze hano aka kanya nazamukiye kimihorora kimihorora mu ikipe nazamukiyemo ya GSK cyangwa se Renaissance yaje ne kwivanga na Stade navuga ko byanze bikunze uwo mutoza wanzamuye rukundo Eugene afite ikipe kimihorora kugeza aho ngeze n'aka kanya turavugana n'umuntu wambaye hafi n'umuntu wafashije n'umuntu wamaye motivation nyinshi zishoboka kuba mbashije kuba nkigeze aka kanya kuko navuga ko muri generasiyo y'abantu twazamukanye hafi ya bose urebye navuga ko ingiye urebye wasa nk'usigayemo umaze kuba senior cyangwa se ubaze kuba umukinnyi mukuru mu elite hari abatoza ubona bagufashije kugeza amagingo aya magingo aya baratoza barahari na kucerik ubwo twahoraga muri APR yaramfashije cyane kuba turemye icyizere ubwo APR yari kuraga n'abanyamahanga kucerik aduha yaturemye icyizere twumvise ko natwe dushoboye kandi tugomba gukina ibyo bintu byaradufashije cyane numva ko kugeza aka kanya tukiri na kumwe hano n'umutoza udakira pressure cyangwa se avuge nabi ku giti cyanjye navuga ko kugeza aka kanya rwose ari mu batoza banzamuye mbaka nk'umutoza uri senior umaze imyaka myinshi mu kazi kugufashije kuba taraterura igikombe ni iki wabivugaho nibyo koko urya batoza bose ntabwo ariko bagomba gutaraterura igikombe kandi biterwa nanone n'imyaka igaterwa n'abakinnyi afite icyo gihe navugaho ku giti cyanjye nko muri APR ntoza muri APR navuga ko nibwo bari yahindutse sisiteme yo kujyana abanyamahanga akaza abanyarwanda urumva ni uwo mwaka yinjiye muri iyo sisiteme ntabwo navuga ko byari kwita ko bimworohera ubwo mperukana wenda nawe ariko nkeka ko icyizere kirahari Imana nidufasha nzi neza ko noneho uyu mwaka tuzaterana igikombe na Kocerike kuri wowe ubona nta mahirwe bura gusa nta mahirwe bura naho ibindi byose numva ko nta kibazo bakaduheruka muri Rayon Sports ubasispandi kubera ibyo tutari buze kugarukaho nyuma ubona lirize leta werekeza mu gihugu cya Kenya byagenze gute mwatandukanye gute na Rayon Sports nibyo koko ibyabaye muri icyo gihe navuga ko ni mu gihe gishize nago namenye ngo ndabisobanura gute kuko ni ibintu nanjye nabonye bize uko byaje nyine niko nabyakiriye kandi ntacyo nagomba kubirenzaho bitewe wenda na bamwe mu bayobozi ikipe ya Rayon Sports cyangwa se batifuje wenda ko nshobora kuba naguma mu ikipe ya Rayon Sports bitewe n'inyungu zabo cyangwa se ubundi ku bushake bwabo kuko ndi baravuga ngo ukwambika niyo menyero ugukwiye ariko ku giti cyanjye ntange bakame numva ko nta n'ikibazo kuko byaramfashije byaramfunguye byatumye ndeba kure ngira n'amahirwe mbasha no kujya mu gihugu cya Kenya mu gihe ntabitekerezaga bituma mfunguka mu mutwe kugeza amagingo aya muri Rayon Sports ejo bundi Manzi Thierry yatandukanye na Rayon Sports bamuhaye lirize leta kuko hari ibyo yatangaje mu itangazamakuru ntawe uburyo wavuye muri Rayon Sports turabuzi n'abandi mu bihe byashize utekereza ko biterwa n'iki kugira ngo abakapiteni benshi batandukanye na Rayon Sports mu buryo butari bwiza baka nibyo koko wenda nabyishobora gusanga gushobora kwibaza ni ihe mpamvu kuki twumva ko wenda abakapiteni bashobora kuva muri Rayon Sports akavamo wenda batavuyemo neza ibyo byose nabyo ni ibintu nawe ubwawe ushobora kwicara ugatekereza
ariko ibyo byose biterwa navuga ko ku giti cyanjye biterwa n'uko wenda hari ibyo kugerageza kuvugira nk'abakinnyi ugasanga wenda ku rundi ruhande ntago ku buyobozi babyumvishe neza bakajya kubibwira nk'abafana ko kapiteni atabigenje neza atagize gutya na gutya ariko nyamara ku rundi ruhande iyo ugiye kwitegereza usanga uko ni ikibazo niba buri wese havuga asanga arahavuye usanga ngo kapiteni arahavuye kabari uriho havuye nabi ejo akajya hundi nawe kavaho nabi ushobora kwibaza niyihe mpamvu bivuga ngo kuvugisha ukuri mu Rwanda uri umukinnyi biba bigoye ntago navuga ko ari ukuri cyangwa se ari kuvugisha ukuri ngo biba bigoye rimwe na rimwe wenda abo tubigezaho bitewe n'ibyo tuba twaragerageje nk'inda nk'aba kapiteni ugerageza kwihangana burya ari giye ushobora kugira ikibazo abakinnyi bakakubwira ibyawe kandi mbere yo kuba kapiteni cyangwa se uvugira komite buryo ubanza kupanza kuba umukinnyi kuko deje uri umukinnyi umva ibitekerezo by'abakinnyi ukabigeza ku buyobozi rero ushobora kwihangana muri iyo myaka yose uko bakubwiye ibibazo ukabigeza ku bakinnyi rimwe na rimwe rero iyo utanabigejeje ku bakinnyi cyangwa se ngo ubigeze ku buyobozi hari nibwo abakinnyi nabo bakurakarije bakagufata nabi uratubeshya uragenda n'urugero niba ari cyose cy'amafaranga we baba baguhaye amafaranga yawe ntugende ngo dukereze ibibazo byacu rimwe na rimwe ugasanga rero nibyo ntahonga ubigenda bigonganira kuko nk'inshuro nyinshi muri Rayon Sports nk'igihe nabayemo cyangwa se wenda n'abandi bavuyemo nta kindi urebye kintu gishobora gutera wenda abakapiteni cyangwa iki n'abakinnyi na komite kugongana ku kijyanye wenda n'amafaranga nta kindi ntabwo wari wava mu kibuguro cyari gukina ariko kugeza amagingo aya n'abahe bakinnyi baka muri iyo kariyeri yose muri iyo myaka yose umaze ukina umukinnyi wabonaga mu kibuga ukavuga uti uyu munsi tufite insinzi turabona wenda prime ukavuga uti wenda bitego kimwe bibiri birahari navuga ko wenda nkishyira mu ikipe ya APR iyo nabonaga ba Olivier abo bita abacikwepo ba Victor Nirenda ba Haruna umvaga ko dufite ikipe nziza kandi ikipe iri buryane twumvaga ko byanze ku nzira zitaziri buboneke kuva hasi kugera hejuru ba myugariro baguhagaze imbere ukavuga uti nta ndumva nta bwoba mfite ni bande ba myugariro barampagaze imbere koko nibyo yo hagaruka imbere na bagaseruka rwa banagandelias umvaga ko ufite sekirite byanze bikunze ko uhagaze bwoma kapiteni wawe ibihe byose wavuga aka kanya ninde nabakonika kizi Olivier kubera iki Olivier navuga ko wenda kuzamuka kwanjye nasanga navuga ko niwe wanzamuye niwe watwinjije muri iyo sisiteme koko y'abana b'abanyarwanda kandi yabaga ari no mu kibuga yambaye igitambaro cyangwa se atari no mu kibuga igitsure cye uburyo yavuga uburyo yageragezaga kurwanya ishyaka kugira ngo ekipi itsinde yari wa muntu ukunda intsinzi uko yabaga yabonetse ko ariko kose ariko agakunda intsinzi navuga rero ku giti cyanjye yari kapiteni ubona ko yari intangarugero ubona ko ari wa muntu uri kurwanira ishema ry'ikipe y'igihugu cyangwa se ishema rya club ari gukinira APR hari ikibazo gikunda gutera abantu urujijo cyangwa se abantu bakunda kujyaho impaka cyane cyo kuba abanyamahanga baragabanyijwe mu Rwanda baba bakeya abanyarwanda barashoboye bakacyari igihe cyo kugabanya abanyamahanga kuri wowe ubona hari urwego umupira wacu maze kugeraho rwiza twakwishimira nibyo koko urwego rumaze kugerwaho ku bana b'abanyarwanda ariko bitavuze ko n'uwo munyamahanga iyabonetse cyangwa se iyaje navuga nko ku ikipe zifite ikinisha abanyamahanga cyane cyane iyo urebye umunyamahanga koko ubizi uri mu kibuga byanze bikunze niba utakubona ko nagaruka cyane cyane ku rwego rw'ubusatirizi kuko abanyamahanga benshi bakunda kuza dukunda kubona sanga ari abataka kuko nkatwe mu banyarwanda turacyafite ikibazo cya ataki kandi ukabona koko ni ikibazo ariko n'abahari urabona ko kuvaho abanyamahanga bagendeye hari evolution urabona ko hari ikigenda kizamuka umubare w'abanyamahanga n'uyu nguyu ukwiye kugumaho kuri wowe cyangwa umubare ukwiye kwiyongera bishobotse numva ko wakiyongera byibuze akabane cyangwa batanu kandi nabyo bitanashobotse numva ko nagurya shampiyoni zaryoha kandi gake gakenerwa urugendo hashize imyaka 15 u Rwanda
tutajya mu mikino ya kan duheruka mu mikino ya kan muri 2004 itunesi baka kuri wowe umaze kuba selection inshuro nyinshi hakwiye gukorwa icyo ubona hari cyaburi iki nibyo koko ni kibazo kinakomeye ya yije koko nibihugu byose bidukikije byabonye amatike byagiyeyo natwe nk'abakinnyi aho turi biratubabaza ariko burya icyo dafite ubushobozi nyine urihangana ukagitekereza mu kindi gihe ariko numva ko atari imbaraga nkeya z'abakinnyi ahubwo twese twakwiye gushyira hamwe nk'abanyarwanda cyane cyane ziturutse mu buyobozi mu batoza tugashyira hamwe tukumva ko twese tubishoboye byose birashoboka numva ko icyo kintu twakigeraho byanze bikunze ubona haburi iki wowe kuri wowe urutanga inama wagina inama yihe ndutanga inama mbere na mbere natanga inama yuko ikipe y'igihugu yagihora kenshi igakina mama chamikari nkurikije uburyo narebye aya majonjora ashize twagiye dutsindwa no kutagira mama match menshi ngo duhure duhuze abakinnyi bamenyerane dukina mama match ashoboka menshi ari nacyo navuga ko nicyo kintu cyagiye kidukoraho kuko hari mama ari nk'amanota twagiye dutakazaho na gatari ngombwa cyangwa se amanota twabaga dufite numva ko rero ku buyobozi bugerageze bwegera ikipe abatoza babi hafi badusabira amamache menshi menshi ashoboka bityo ntekereza ko byanze bikunze umusaruro uzaboneka baka hari igihe wigeze kugera ukumva umupira wawureka ukumva urababaye ubaye desi ukumva umupira wawureka icyo gihe cyari cyagera kuri wowe byanze bikunze ibihe nk'ibyo ntibyabura yaba gutsindwa ku munota wa nyuma birakubabaza kurya no kuryama bishobora kunirwa no kuryama no kurya nturye ukongeraho wenda nk'ibihe naciyemo ariko burya barakubwira ngo umugabo uko ageze mu byago byanze bikunze niko amenya no kuburyo yabivamo ibyo byose rero ni ibihe umuntu ahura nabyo mu mupira w'amaguru ndetse no mu buzima busanzwe ariko ukamenya ngo ejo n'ejo bundi hari ibyiza Imana iri kunteganyiriza hari igihe wigeze kugera wenda ukavuga utubundi umupira nawe uvuyemo nkabireka icyo gihe kigeze kibaho icyo gihe kiraba cyane yitegereje okay ndibuka atarako dukina match ayo match twakinnye Inyamirambo dukina na Marine yari match dukeneye iminota rimwe gusa ndakeka ko ari ugutsina match dukina na Marine Inyamirambo iremera ku mahoro kugira ngo duterure igikombe icyo gihe ndabyibuka twakinnye navuga ko ni Demitre dushaka igitego turakibura kandi yari match twavuga ngo twanegrije tubona ko byanze bikunze turi butsinde byararangiye twese turyama mu kibuga kuva muri vestiaire birananirana uyu watangiraga gutekereza niba ari ibi by'umupira niba ari ku mupira ubabaza nanabureka ahubwo ariko nyine ejo mu gitondo ukabyuka ugahura n'abagukomeza niko bigenda wakurikira ama match bararebye no hanze burayo ko bigenda kubareka nihangane bakari mache ikuri mu mutwe wenda yagushimishije uwe n'umuryango wawe ukishima wenda ibyishimo bikagusaga nibi hari ni yihe match irahari ni match twatsinze Elmerek muri Sudan dukina kuri finale ku kipe yari dutsinze ibitego bitandatu ndabyibuka twongera gukina nayo tsitsinze itego kimwe ku busa nabakora match yari nziza iyi match ifunguye ari no ku gikombe na president Elmerek yazamuye amafaranga ya Sekaf icyo gihe bayazamuye bayakubye kabiri yatari gatatu icyo gihe rero byari ibyishimo ku banyarwanda byari ibyishimo ku muryango wanjye ndetse no ku bakunzi ba Bakame imyaka yose umaze ukina umupira w'amaguru ubu mupira ukugejeje ku kibaka wenda ubwo ndavuga mu buryo bw'imibereho ubwo bakamaraza kutubwira niba afite ubu inzu ye ese imodoka urayifite umupira umaze kukugeza kuki nibyo koko umupira ndawubaha niko kazi kanjye hari ibyo maze kungezaho nk'uko wabivuze kuko niwo ntunze nta kandi kazi mfite niwo ushyirira abana banjye amashuri ndetse nkaba ntakodesha nk'uko wabivuze cyangwa se nkaba natega wenda moto cyangwa ikindi ariko nabyo mu buzima busanzwe n'ubundi turazitega cyangwa se tukagenda n'amaguru n'amagare byose uko bakame n'umuntu utijana mu buzima busanzwe nusoza kariyeri wumva uzagoma mu mupira cyangwa hari indi uzakora ntekereza ko nisoza kariyeri
ndacyabyigaho cyane cyane ko hari ibintu ubona ukabona ni stress rimwe na rimwe ariko bigasaba kwihangana mba numva nashaka izindi business ariko nkana none nkatekereza ko wenda ku mpano yanjye cyangwa se ku byonzi hari abana ngiye nakigira mu bana kugira ngo nzamure abana cyane cyane kubijyanye n'izamu kugira ngo nabo turebe ko twabona abazamu benshi mu gihugu cy'u Rwanda bakatugiye kutundi tuntu gatoya wenda dusa naho dutandukanye n'umupere ko twe n'ubundi dufite aho duhuriye n'ubuzima bwa bakame benshi bajya bajya impaka ku myaka ufite watubwira imyaka ufite ukanatubwira wenda abana kakanye maze kugira bakame afite imyaka 30 niyo myaka yanjye ubundi nkamafite abana batatu nkamfite n'umudamu n'abakobwa mfite abahungu babiri n'umukobwa ubona bari interesse ku mupira ujye utekereza ko wenda bazajya muri carrière ya papa byanze bikunze kuko uwo mfite mukuru arawukunda cyane ku buryo no kwishyura aho yize hose nta rindi zina bamwita bakame kuko akunda umupira cyane cyane ku buryo kugeza gakanya nayo ye position azakina ajya mu izamu nkabona aragerageza na twa turi gukina akina imbere ukabona nabwo aragerageza ubwo rero amahitamo niyo ntaramenya ye ariko ibyo byose buriya ko akiri muto bizaza mu muryango wawe cyangwa se mu muryango wanyu hari ukomoraho gukina umupira w'amaguru navuga ko papa wanjye akinye umupira mu ikipe bita Gastir kera niho mukomora hanze y'ikibuga baka iyo madamu yagutekeye neza ndavuga ibyo kurya ubu wumva yagutekera iki mu buzima arabizi ko nkunda ifiriti nibyo biryo byanjye spaghetti umuceri n'inyama ibintu nk'ibyo nibyo nikundira ukunda gusohoka nkunda gusohoka rimwe na rimwe usohokera hehe niki gihuza bakame atari mu kazi kidahuza bakame atari mu kazi yatari mu rugo na famiye aba yatembereye n'umuryango cyane cyane tugatembera tugashaka ahantu twicara yaba ku mazi tukaruhuka kina n'abana bakajya mu myicungo ibintu nk'ibyo ngibyo bakiyo utaza gukina umupira w'amaguru cyangwa se undi mukino nyuma y'umupira w'amaguru ugukurura n'uwe undi mukino utari umupira w'amaguru ukunda cyangwa se ugukurura n'uwe ubundi mbere nakinaga volleyball no mukino wanjye kuko ndibuka neza niba ari Jarike ukinaga volleyball kuko niho hantu nabanje kujya niyo nabonaga ari nayo demene yanjye kuko nabonaga niyo bintu nari nzi kuko hari n'umunsi bigeze kunselekisiyona muri nasiyonali yabitarengeje icyo gihe imyaka 20 ya volleyball yagomba kujya gukina ibya Jeux Olympiques muri Nigeria ndabyibuka ariko nyuma umutoza wantozaga bitaga Rukundo nawe ahita kwangarura nuko nagarutse mu mupira w'amaguru bakakunda ubwoko bw'imodoka buhe ubu ni njye nkunda imodoka zo hasi ivoiture kurusha amajipe ubu ngubu ufitiye ubu navuga ko ndi kugenda muri Yaris Toyota unywa agasembuye ubwo ndavuga unywa inzoga inzoga ntabwo nyikunda ntabwo nyinywa keretse amaburaburizo nyine nishimye sinakubeshya rimwe na rimwe ariko ubundi nije byari byabaho ko usinda baka kugira ngo nsinde biragoye kuko ntabwo nkunda kunywa ngo ngere kuri urwo rugero ntabwo nanywa ngo ngere kuri urwo rugero muri smartphone yawe application ukunda gukoresha cyane ni iyi nkunda game nizo se nizo nkunda gushyira muri telefone yanjye cyane cyane kuko niyo ndi mu rugo y'abana babakoresha nanjye n'abandi muri lokali n'iyimarirongo hari abahanzi mu Rwanda ukunda ukurikirana ndavuga abahanzi nyarwanda hari King James na Bruce Melody ndetse na Knowless kubera icyo ari gukunda umwihariko wabo ubatandukanya n'abandi ni uwuhe indirimbo zabo ziranshimisha numva ko nizo ndirimbo nkunda kumva cyane cyane iyo nabashije kubona umwanya cyangwa se niyo ndi mu rugo nizo ndirimbo mbasha kumva cyane hanze y'u Rwanda abahanzi ba wiyumvamo ni abahe bakwinteresa nda Diamond indirimbo ze uburyo agenda azamuka umunsi ku wundi
ni ibintu binshimisha. Bakakakanya waguhuza na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, kinumva gikomeye wamusaba ni igiki ku buzima bwawe? Ni ikibazo gikomeye cyane utahita tubonera igisubizo, ariko numva ko byanze bikunze icyo namusaba mbere na mbere ku giti cyanjye nabanza nkamushimira abagejeje igihugu cyacu uburyo adahwema gushyiramo imbaraga muri football yo mu Rwanda kugeza aka kanya ikaba igeze hano ibibuga biruzuye ahantu hose. Navuga ko ni ikintu cya mbere nabanza kumushimira. Ubundi ku bijyanye no ku ruhande rwanjye no kumusaba aramutse aguhaye amahirwe y'uko umusaba ibintu nka bitatu by'ingenzi mu buzima bwawe, wamusaba ibi? Icya mbere namusaba, biragoye kuko kwitabona ikintu bita kusaba Perezida w'igihugu aka kanya ni ibintu bisaba ko waba bitekerejeho nyine kugira ngo ubashe kuvanira icyo cyemezo. Baka, mu muryango wawe cyangwa se ku isi muri rusange hari umuntu ukunda ku buryo wumva bibaye ngombwa ko watakaza ubuzima kugira ngo akire cyangwa se urokoke wabutakaza? Ninde? Nkunda umuryango wanjye cyane, niwo wa mbere. Numva ko niwo ndwanira ishyaka, niwo nkorera buri kintu cyose, niwo mvunikira, rero ndawukunda cyane. Bivuga ngo bibaye ngombwa kutakaza ubuzima kugira ngo umwana wawe abeho cyangwa madamu abeho, wabutakaza? Yes, nabutakaza. Ujya gusenga? Rimwe na rimwe. Usengera muri idini? Ndi umusilamu. Baka, muri mu mateleviziyo yose aba mu Rwanda hari televiziyo ikwenteresa, hari ibiganiro bikwenteresa ku mateleviziyo yose yo mu Rwanda? Nkunda kureba televiziyo y'u Rwanda, niyo nkunda gukurikira, bitewe wenda n'utuntu tuba turiho bakunda gucishaho. Ibiganiro kuri televiziyo y'u Rwanda ni ibi? Nkunda kureba filime za Sebo na za Papa Sava na za City Med. Hari radiyo mu Rwanda ukunda kumva cyane kurusha izindi? Radiyo yo naba nkubeshye, ubwo iyo nkaraza urushinge aho nguye nkumva hari umuziki cyangwa se hari ikiganiro cyiza kiryoshye naho ngaho. Hari abanyamakuru mu Rwanda uzi wenda ukunda gukurikirana cyane, yaba ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se no mu buzima bwabo butandukanye? Yego. Nahera kuri wowe, niyo nshyize ku isango nkakubona, byanze bikunze ngira amatsiko yo kumva ikiganiro cyawe. Banjarike, ba David Bayingana. Baka, kakanya n'iki wishimira mu mupira mbere yuko dusoza, ushobora kwikomanga ku gatuza ukavuga uti ndishimira iki ngiki? Mbere na mbere ndishimira umupira, ndashimira njyewe ubwanjye ku giti cyanjye icyo nshimira mu mupira nahungejeje, nuko ndi kuba ubungubu n'uburyo mpagaze nka Bakame. Navuga ko umupira ndawushimira cyane kuko ibyo ntunze byose ndabikesha umupira. Numva ko kugeza aka kanya rero nshobora kwikomanga mu gatuza nkavuga ko hari icyo ngejejeho. Baka, uba mu bantu bagira gahunda cyane, ubahiriza igihe cyane. Mu bakinnyi bose wakinanye nabo hari umukinnyi uzi wenda wahoraga ashwana n'umutoza kubera kutubahiriza igihe? Haruna Niyonzima niwe muntu wa mbere navuga ngo niba utagira gahunda mushobora kuvugana saa tanu akakugeraho saa sita. Ngo mu myaka umaze ukina, Haruna Niyonzima niwe muntu mwakinanye utuza gahunda? Navuga ko ariko nawe ashobora kubikora ko atari kuvuga ngo n'umutima mubi cyangwa ikindi kintu, muri kamere ye ni wa muntu ushobora kwicara akabona isaha zirageze agatangira kwitunga cyangwa yagera mu nzira akahita ko akata nko mu yindi gahunda, kandi wenda iyo bari bamutumiyemo isa nkaho isa nk'iyatangiye. Muri vestiaire ni nde wagusekeje cyane kugeza amagingo aya? Muri vestiaire umuntu wasekeje cyangwa se washimishaga ni Ndori. Bajya bavuga ariko nawe ngo uri umwanimateri muri vestiaire, nibyo? Ndagerageza nanjye muri vestiaire rimwe na rimwe ntanga morale. Abantu bakuzi kuri Bakame, ariko nyine bibaza Bakame ryaturutse he ko ubundi amazina wiswe n'ababyeyi? Ndayishimiye Eric. Nibyo koko, izina rya Bakame ryavuye kera nakoraga ibintu bya acrobats,
mugatenga ni ibintu byo gukina amateatre utuntu nk'utwo two gusetsa ku ishuri mapimera hano n'izi naho izina rya bakamiri ryaturutse bakadusoza ejo bundi Lyon Sport yatandukanye n'abakinnyi benshi barimo bamanzitseri bamutsinzi Ange ba Jaber the same kuri APR APR irukanye abakinnyi benshi kiriya kintu cyabaye kuri wowe ubona ninde wagihombiyemo hagati ya Lyon Sport na APR bira bintu ntago navuga ngo hari wagihombiyemo kuko burya ijya gukora plan cyangwa se ijya kubaka inzu no gutekereza gushyira inzu hasi burya hari proba warabonye indi navuga wenda ku ruhande rwa APR hari igitekerezo cyawo cyiza yatekereje ushaka ko yararebye kabona abari barimo nta musaruro bari gutanga cyangwa se hari impamvu runaka igafata icyemezo nka kiriya kuri Lyon Sport nayo ikafata icyemezo nka kiriya numva ko ku giti cyanjye umuntu yasenya burya bafite na gahunda ye y'uburyo agiye kubaka inzu ushobora kubaka inzu y'igisenge etage byose birashoboka ku giti cyanjye numva ko nta wabihombeyemo kuko ibyo bakoze bose ni ibintu bazi madamu yakubwiye ngo wambaye neza wambaye gute bakame ni umuntu utajya wijena mfa kuba nambaye inkweto yanjye nziza ifunze ijinx idafite ibikabyo na t-shirt nziza cyangwa se ishati bakame ni uko bayambariye abatoza b'abanyezamu bakubwira ko ufite izihe kalite abatoza b'abanyezamu bambwira ko kalite yanjye ari sigarana n'umwataka aho ngaho ni karite yanjye no kuvuga mu kibuga